Umugani baca ngo yariye Karungu cyangwa yarumye Karungu wakomotse kuri Nyirakamagaza n'umugabo we Karungu bo mu Rwamara rwa Kigali ku ngoma zo hambere. Bawuca iyo babonye umuntu warakaye yarubiye, nibwo bavuga ngo mumubise dore yariye Karungu. Uwo Karungu yari atuye mu Rwamara rwa Kigali akaba n'umushumba wa Rwoma, wahugiye mu nka ze gusa. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo ariwe bita Rugarukiramfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo Rugarukiramfizi yamaze kunaniranwa n'abe mu Buganza, atura mu Bwanacyambwe ahitwa ku Gasharu, niho yise Mburabuturo. Amaze kuhatura umugore we abura amavuta yo kurunga, yajya kuyaguza mu baturanyi be bakamushwishwiburiza, bakanga kuyamuguriza. Rugarukiramfizi abyumvise ati ino si inturo n'imburabuturo, izina rifata ubwo. Bibaho biratinda, bukeye arapfa. Apfa azize ubusambo bwe, asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwujakararo. Yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagire abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe waragiraga amashyo atagira ingano. Nuko haciyeho iminsi wa mushumba Rwujakararo nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba aribo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye nka none, undi agasigara ku rugo. Babikora batyo ariko bibagora. Bukeye mu Rwamara hakaba umugabo Karungu, bamubwira ko muka Rugarukiramfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore Imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima kuko abonye incungu yo kumugabanyiriza ingorane. Karungu amaze kubona ubuhake asubira mu Rwamara kuzana umugore we Nyiraneza, umukobwa w'ineza isa n'umuyange, igisingizo cye cy'ingeso nziza. Ariko Karungu uwo ngo yari igisambo gusumba Rugarukiramfizi utararushwaga. Yimuka mu Rwamara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo, abaha inka 12 z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira aha Nyiraneza itegeka ati ujye unywa amacunda gusa, kuko naho ikivuguto n'inshyushyu byanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu abiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati dore tumaze kubona amavuta nayo nuko yakorewe n'ayanjye. Nyiraneza arabyemera ariko agonona. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'Imburabuturo, bayaga urukobwa, abatekereza urupfu yapfuye, abandi baramuseka. Bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka, arinikiza, arazikama. Zihumuje ajya mu nzu, umugore aramugaburira, amuhereza indosho, nawe yenda indi, barasangira. Karungu aramureba ntiyamubuza, ariko arya ajinjingamo ku mutima ati nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza, ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru, ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza. Aramusaba, aramuhabwa, aratebutsa, barashyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'Imburabuturo bamaze kubimenya bati uyu si umushumba wa Nyirakamugore, banza ari umugabo we wazutse. Nyirakamagaza we yemera amategeko, ariko akajya abirya rwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba amageza yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje nibyo bingwa neza. Guhera ubwo umugore yarangiza kurunga agasanga umugabo mu nka, akamusigariraho ngo ashoke.
undi agaca ruhinga nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yatahuka agakubitwa n'inkuba akayoberwa uwabyibye akumirwa. Karungu yacyura akabura ibirunge akamutonganya bakarara ku nkeke. Nuko biba akamenyero, Nyirakamagaza amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba. Bigeze mu mashoka y'inka atuma umwana ku mugabo we ngo amubwire ko agiye kureba iwabo bamuhururije ko barwaye, ariko ubwo yaramushukaga. Umwana amaze kubwira se, Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanga. Ageze imuhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwabya rw'ibirunge akoramo ararya. Nyirakamagaza aramubaza ati: ubwo uragira ibiki? Karungu aramwara aterura urweso rwarimo ibirunge arucinya umugore rumusandariraho. Nyirakamagaza ararakara ararubira, afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru, arashimangira arashikura arabica, amusiga na bya birunge. Induru ayikoma umunwa. Rubanda barahurura basanga Karungu yacitse amazuru avirirana n'ibirunge byamuhindanyije. Mwekwe bayivaho bariyamira bati: Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuriye amazuru, amujijije ibirunge, yamwibye. Yamuriye Karungu, yamuriye amazuru amujijije ibirunge, yamwibye. Kurya Karungu, kuruma Karungu, kurakara cyane, kurubira. Naho kurya Karungu byavuye. Ngaho nguko mugire Imana y'u Rwanda. Murakabeho, murakarama.